ihangane gato ndaza kuvugisha mukanya pa ihangane bite se ni bande numvaga bari uzi ko nari nje kurabana mu gusakuza hano ubu numvaga mu kurwana ni bande icyo kibazo ugize nanjye nicyo nari ndi muri salo numva abantu bari kuvuga hano ndaza mpageze mbura ahubwo nibwo umuntu ahise amamagara ndaje mbura ni wowe nyine numvaga nari mu gutonga nawe wagira ngo oya wigira ikibazo ahubwo ni wa mugabo kuri depo uduha umuceri turaza muraza kwiranja mu njye kuzana sibyo yaranyemereye ko mpagafuka kose nagize ngo ni ibindi urawukunda umuceri sibyo okay cyeka ni baranda hano rujya ariko nanje kuraba numvaga bajya mu kurwana kwigenda ayinje kureba oya nta kibazo urukomeza guhagarara gutyo utambwira oya ndi kukurana no ndabona usa neza mwana wa urasa neza noneho tutuntu bagushyizeho ni neza pe kambaye neza urakeye mom nicyo ushaka biri kumbwira nyamara numva ntahaga kukureba ukomeza nkureba mwitegereza gusa ngukoraho mom mbwira icyo ushaka wenda ko karagatambutse aka tuganire sibyo singukunda rero ndashaka kugira ngo tujye inama turi uwa babiri kandi biravuga ngo ababiri hari ikindi gikomerezaho sibyo ndagira ngo njyewe nawe tujye mu ngamba njyewe nawe mama je nawe mu ngamba njyewe nawe kandi tuzatsinda mama ibi byose mbikora neza mu nsabo sindi kintu sumukene n'iki kubyo ngewe nawe tujya mu ngamba umva rero ikintu nshaka kumfasha Janviere kandi ukamfasha nkabona ko wabishyizemo imbaraga ego n'ubundi ndabibona ko hari ukuntu bimeze ariko none ndagira ngo ushyiremo imbaraga kuko ndi kubona ko turi kujenjeka turi kugenda gake oya ntabwo birenze humura n'izindi ngiye gufasha Janviere ndamuterura nibyo nkirimo icyambere ugiye guca mu nzira zose zishoboka ukananiza Janviere nusima ndamunaniza nti byose ndabiguha kuko mfite nuza yabyo ko nabikoze byose ndabizi sibyo kintu cyambere ujye kumunanizaho urana ko asigaye hari ibintu byo kudodo tuntu tw'udutako sinzi utuntu ari kuboha aboha sinzi tubonye ari kuboha turatuntu ugomba kumuca intege turatuntu akareka gukomeza kutuboha ariko nitwizama winca mu ijambo sibyo winca mu ijambo noneho impamvu ngubwiye ngo agomba guhagarika kutuboha uri kubona yuko akomeje kutubaha twazageraho tugakundwa ugasanga arazamukiye kuri turatuntu ari kuboha akatugurisha akajya abohagurisha sibyo wowe noneho akaba arazamutse arateye imbere aragiye ugasanga tugumye mu buzima bubi urumva yewuse akandenga yanakurenga urumva amashuri yawe akaba nta kintu avuze buri ibintu by'umwuga bifite ingufu cyane ugasanga usigaye inyuma kandi ari wandi gushakira iterambere cyane nabite bitwika none oya none surafata ibintu bitwika ahubwo hoya witwika ibyo yakoze ahubwo wowe genda umuca intege n'ibyo yakoze ahagarikira hari kiraho kubikora noneho atakaza ku buryo n'ibimuri mu mutwe sibona kubwira ngo ariko nukera bajyaga bavuga ngo umuntu ngo afite ibivumvuri mu mutwe reka rero uko ariyo bwabaga agira ibivumvuri mu mutwe yibagirwa kugira ibintu na bimwe atekereza n'ibyo yakora ahubwo we ntumuhe umwanya wo gutekereza icyo yakora komeza umube hafi ariko umutesha umutwe umubuze amahoro urabyumva ngo tuzabishobora ibyo bintu umubuze amahoro ku buryo arekeraho urumva kuko erega urumva nshaka kugira ngo umuntu anamutange tuve muri buriya buzima turi urabona buriya buzima ndimo urabona mbwishimiye mfasha ndebe ko nabuvamo
Misema nyine ndakuri iki ndajya mubwira ngo iki nyine ndatangira he mbigenze ne. Erega n'ubundi warabitangiye kuko ndabizi ntago mwiyumvamo nawe ubwawe. Sibyo? Ubuzima nge nago mwiyumvamo kandi sinezi no kumwiyumvamo. Sibyo? Icyo nkubwira rero shyiramo imbaraga none ubizamuremo imbaraga zawe zose, sibyo? Ku buryo none abibona kuko ubu ngubu agira ngo muri gukina. Niyo uri kumugira kuriya uri kwigira kuriya abagira ngo uri muramukinisha. Noneho bigire seriye, uba seriyeze. Siko bavuga mu birimo byanye mwize. Yego. Ushyiremo imbaraga waho ugasanze uhutaze, sibyo? Nusanga kari ufite burabuntu bwako kari kuboha ugahutazanye nabwo. Byo bintu ndi kuvuga se byoroshye. Ntago uzigera mbuzamana uzambwira. Kandi njye hari ibyo ndi kukwenda ngo gatuma utwega kamena ku buryo ni nagatanga kakagenda kazagenda no mundi karacanganyikiwe. Ndebe ko ibintu byagenda neza. Biroroshye. Ikindi umpa ikintu nyine kijyanye n'intekerezo byanjye. Si warubyishimiye? Yego. Ntabwo wabize ko ntabwo ushyigikiye. Manje ndikumvaga nahita bitwika byose hamwe undi nkanamweka ko ibyo nakeneye. Oya. Nanone ntago wafifata ibyo yakoze ngo bitwike, byaba bigaragaye kuri kugaragaza wenda ko afite ihohoterwa mwamwiciye ntuze venire yiwe yahazaza, ahubwo wowe jyana gake gake umucinege arekeraho ibyo yakoze bibibyo. Felicitations sigaye wibuka kunywa amazi none. Papa Kevin, ufite imyaka ingahe? Ko? Ufite imyaka ingahe? Fata iyo ufite wongere wita. Hari ikintu ushaka? Kera wari umuntu uri seriye, wari umuntu ugira ibanga, wari umuntu wabaye iki? Ndashaka umbwire ibintu bye nari kwaganiriye byageze kuri mama Kevin gute? Wow. Ese mama Kevin dupfana iki? Umugore wawe. Wala ubivuze neza. Ni umugore wanjye. Kuva rero umugore wanjye nta kintu ushobora kumuhisha. Na rimwe sinshobora kugira icyo muhisha, kimwe nuko nawe nta kintu ashobora kumpisha. Iki ntabwo twaba turi umugabo n'umugore. Ni umugore wanjye. Fashe cy'umuryango. Kumubwira buri kantu. Fashe cy'umuryango wacu. Yabita umuryango wiyumvanamo ukagira n'iterambere. Ni gute se mwa muri guhishashanya uvuga umuryango uzagira iterambere? Nandi manyanga yose se wagiye ukora mu buzima arayazi warayamubwiye. Cyangwa ni ngiye gusa utangiye kumubwira. Buriya hari ubuzima bwa mbere yuko mubana n'umuntu. Hari n'ubuzima bwa nyuma yuko mubanye. Ubuzima bwa nyuma yuko mubanye muba mugomba kubufatikanya. Ubwa mbere bwo nta muntu utagira amanyanga byo ntibishoboka. Umva ntabwo nari guhera ku bwana ngo nibye amapera ngo najyaga kwidumbaguza mu kivu ngo najyaga nepa. Ni ibintu bisanzwe. Ariko igihe cyose tubanye nimba n'umuntu twagiranye akabazo umugabo mugenzi wanjye ngo nimba n'umushonge twagiranye akabazo nkuko twagiranye akabazo utangira kunzanaho ibintu nawe utazi ibyo ari byo ngomba kubimubwira. None se kuri musaza wanjye niba utangiye kutugonganisha akumva ko kujyana ku ruhande hakubwira utuntu hakaberaho nzamubura akakubwira nabi urumva bizarangira gutege nawe? Uzi ukuntu bizarangira? Irinde nyine nawe kunjyana ku ruhande umbwira utuntu tudasobanutse. Uri musaza wanjye ndabyemera. Mbibwire nde? Mbibwire. Nusibira n'ibintu agomba kumbwira. Ubwawe uzi ukuntu umeze. Uzi ukuntu umeze wowe. Umeze nk'umuntu ufite icyuma cyangwa umushito ashaka kwimena inda. Uri kwibagirwa ahantu wavuye. Kuki ushaka kwibagirwa ahantu wavuye? Ariko njye n'umugore wanjye turuhazi ntabwo dushobora kongera gusubirayo. Wowe niba ushaka gusubira ahantu wavuye tuzagwana tike rwose wimanukire. Nanjye ntago ari igihe. Ninde? Agahinda umwana ntera niko kansurikira kukubwira biriya byose. Mwana wawe? Wawe. None se
uvuze neza n'umwana wanjye rero nimba ari umwana wanjye wimondushaho impuhwe nyinshi cyane ndakuzi bihagije mushiki wanjye arewe ariko nta kintu kibunzeho nanjye rero ndi kukubwira ko nta kintu kibinkuzeho nicyo kibazo kuki utangiye kwiga ingeso mbi ushaka nyine rero tujye tuganire kidore mujye nawe umugore w'umwana wundi nawe nuko ngo nawe uri umwana wundi imbere y'umugabo yego niko wifata nawe uri musaza wanjye tuganira ibyacu umugore wawe n'umugore muganira ibyanyu nanjye nigera ko umugore wawe tuganira ibyacu nk'abari mu kazi ariko wibuke yuko uwo nguwo uri kumbwira ngo ni umwana wundi niwe dusangira ubuzima bwinshi cyane yego ndabizi ko hari ibyo muhuriyeho tudahuriyeho njye nawe none kandi nibyo bifite akamaro nibyo bifite akamaro nabyo mpa agaciro kanini cyane uri kubyumva utakora uvuze ukuri wowe uzajya kungura umuryango w'ahandi ntabwo uzungura umuryango wanjye ariko uriya niwe muryango wanjye uri kubyumva niba utari unabizi uba umeze nk'umunyamahanga reka ariko yuko amaraso atari amazi ese ubundi ko tuba twiremereza gutya tuvuga ngo uri mushiki wanjye nguri iki ubundi mbwirwa n'iki ko dusangiye data ariko burya papa w'umwana amenywa na nyina gusa abandi bose turi aho ngaho tukanuye gusa tutunze umutwe ngo ngo umwana wanjye umwana uwa hehe kuri kunyihakana nta byago ndimo ntabwo ndi kukwihakana ndi kukwereka realite y'isi uri kubyumva bya bindi wowe wita ngo ni umweru hari undi muntu ushobora kukwereka ukuntu ari umukara rwa rusengero wirirwa ujyamo umuntu ashobora kukwereka ukuntu inyuma ya rido ya rwa rusengero hari ibindi bintu birebire cyane bihari gusa ibi ngibi byo nagiyemo wari uzi ko bibaho bicaze kuvuga ngo mama Kevin ntago wumva ibyo mubwiye ntago uri kubiha umurongo uzakomeza umubwire ikintu cyose kibereye kuri buno buso bwa buno butaka agomba kukimenya nk'uko nanjye nakimenye ibyo ngibyo byo ubyiteho kandi unanabifate mu mutwe cyane sibyo ari ikindi kandi tuza ushyira umupira hasi umwana si uwawe sibyo ikindi cya kabiri ibyo namushyizemo n'ibyo nagiyemo biragutunze bite sawa wowe ko wicaye wenyine nari tunari ndimo hano gukora iki uri kwiryagagura bimeze gute hari ikintu nshaka kubwira ndakumva nyine mfite nshaka ko umfasha gufasha ufasha mu bikirere ndashaka ko umpa amafaranga y'igishoro tukajya Dubai cyangwa mu Bushinwa wapi nyine maze nzi kudoda nabyigiye kuri YouTube ndashaka amafaranga rero papa tari na menshi cyane none se ndetse gatumubaza uzi kudoda ikerekana ko uzi kudoda n'igiki nabikora ukareba yaba wari uje umbwira uti papa dore ese ubu ni kudoda ibiki ushobora no kuba ari no kudoda ntuza umupira abana bakina sinzi ni ukudoda ibiki ni ukudoda imyenda y'ubudodo wowe ndabizi none se byibuze mu buzima bwawe wafata kurusha uvuga ngo ujya kudoda nuko akenshi wagiye ku kazi ntabwo urabibona ko ndabikura ariko buretse gatoya undi usibye kunjijisha sibyo mbwiza ukuri ibintu uri kumbwira ubu hasi twa tuntu tw'udutako twayimbona turabamanika mu nzu cyangwa n'ibyo byose ukaba uri kunjijisha ngo imipira ngo n'ibiki
nyine pana nabuzana ngo hera urayizi nawe kujya kuvugira ngo mu mafaranga najya basi nyine mvuge kugira ngo ubyumve n'undi ndamitakura ahubwo nabuzana nyine ngo hera mbikubwira niyo nkora kandi nyine ni byiza cyane ubona ko nyine binagurwa cyane binagurwa he dadi ndimirarebye bigurwa he warogusha n'akantu na kamwe usibye twukora ukaduhereza abantu ngo dore gifting uhaye hari n'akantu na kamwe bakamubwira nge nabone amavideo nyinshi nabyerekana kandi nandi ndanabizi ku isoko ry'umurimo ibyo byose wakora bitewe nyine wenda n'ukuntu bikoramo bishobora kugenda ibintu by'imitako ushaka kujya ubikora ukanyine ukohereza sibyo ukakora export mu Bushinwa birashoboka ufite amafaranga ugakora byinshi ukagera naho we exporting va muri business yo muri telefone usoke muri telefone ujye ku kibuga uriko nyumva neza mbere yo kuvuga ngo ugiye guhaza iryo soko ryo mu Burayi iryo soko ryo mu Bushinwa utanazi neza nimba ari nahari koko wabanje ugahaza isoko ry'ahangaha pande cyo ndi kubura na igishoro cyo gukoresha ikizi ko numva nta n'umushinga ufite Pabera bintu kubyo gukora imitako ni byiza cyane. Nyine ni byiza ko ari ukwishimisha. Artiste ko nabwo ni imitako n'ubundi nkukuzi ukora ishusho bw'umuhate ugashira mu nzu byose ni kimwe. Icyo nshaka kubwira ni kimwe. Wowe ibyo ukora biriya bintu ukora ni ukwishimisha gusa ntuzagira ngo hari ikindi kintu special. None se bitandukanye n'ibyo abandi bakora. Bitandukanye ku buryo waza uvuga uti dore ibyo ngiye ndi gukora hano nibyo fofo ari gukora hanga reba ngiye itandukanizo nzanye. Ngira itandukaniro y'ibyo ukora ku buryo ushaka kuvuga ngo ibi bintu tugiye kubishoramo amafaranga bizagera igihe hano bigera binafate byigarurira isoko. Ngira itandukaniro uje kukuzana muri ibyo bintu bya niri. Banje nyine nabikubwiye basi nyango y'igite nyine mbikugezaho na papa wanjye. Kandi nyine ni ibintu najya kubwira Imana ufite. Sawa, ni byiza ko wazanye icyo gitekerezo gipfuye akonje ntago ushaka gufata amafaranga yanjye ngo ujye kuyaterera inyoni gutyo ngo ujye gukora ibintu by'ubufu nkabiriye. Papa urumva ko wafashe ngazamuka nkajyana ibintu nkora nkigezaho ngakora imitako nkajya ngurisha imitako kinahenda nkajya nangisukanye nkajya business nk'abandi kuko ari nabyo nzi cyane no gukora afite n'imano yabyo. Kora undi mushinga atari w'abana bira ni ibintu by'abana kandi ujye umenya kukecuye uriko mva mu bintu by'abana utangiye gukora ibintu by'abantu bazima. Nta mafaranga afite yo gupfusha ubusa nkaho ngayo uri kutumva. Urumva ko mfasha ari gupfusha amafaranga ubusa. Ariko isirabika ahubwo uvuga ngo amaso ashira isoni umva isirabika ari kuri kw'Imana hano biteze banzusuhuza mbabare uraneza mbega yes wose ko kiri mwiza nka kera nta gusaza nasa hana he shangenuye hano ahangaha hepfo kasara hepfo yego nanjye ni mu kinaha vuba reka da none turaturanye none ndumiwe ko dore ni hari hepfo ndamanuka hano nkate hariya hego nase hafi cyane dore nanjye mukumukwana kuri kira gipango kwa musirikare so hazi se shandaha bita kwa musirikare hirya yaho naho ngaho twimukiye niho turi none se nimero yawe cyane ayo niko se wayi byinimero byoro banzu nyihera amakuru ko mbona se utagego ko wa musatsi ibintu byego ko Mana yo mwijuru se nagorega Imana yakwintu bindi bose cyane ukuri ko Imana yaraguhaye agombaga no ko musatsi nese abana bite abana baraho umukuru agiye gukora gizeta cyangwa iruka kera nawe barakuze bucura afite imyaka 9 gusa urumva nakujije Mana we cyane ukuri kw'Imana urakujije Mana we wowe se mumeze mwe cyane natwe turaho barakuze ubusuru gukora iduki sharu tundi gukora ndi gucuruza muri quartier nago mu mujyi nyakorera uya quartier niyo nziza ubundi buriya ibintu by'amatike gutega ugenda ugiye buriya wera muri quartier urakurikirana utuntu twawe neza ukatwegeranya ukuri pe gukora mu mujyi byarangoraga ibintu by'abakozi stress z'abakozi nendaga gusara ndaje ndavuga reka njyana utuntu twanyino njyane muri quartier umukozi
ntabwo ujya uhinduka uracyari wawe bava ku ishuri mwakoze ibyombo mbese shamba barira dusurane sha nzagusura mperaho umpereho nsure ahubwo ntubarumva nimero zawe no kuri nzagusura yego mana yanjye nimero yanjye rero nyiguze vuba kanze nyirebe mara akagenga nkandika nta kibazo nyikurebye none se yesu mana yanjye shyiramo akanimero no kuri kanyishyiramo nanjye mite nibipa mfite udukuru ayo makuru yawe arasigaye kera kera nibipye tuyibona ahubwo se ni kera uhita umpamagara usura no kuri kumanuza yesu we ariko mana yo harya ni mama ndi andikaho uko uzahita wibuka neza mama Janviere cyangwa se yego shana ukuri nzagusura reka ngende yawe nayo ndayibonye ntacyo nabaye rwese amadongo none se buracyasenga sha ego ko birubu maze ego kuko mbona umeze neza ra ego mana yanjye ni ukuri kw'Imana pensura vuba vuba ego ko mana yanjye Tuwari nariye kare mu gitondo saa sita ndi mu mirimo nabona umwanya kuki wabonye umwanya wo kujya mu mirimo se ntubona umwanya wo kurya nshaka Kevin yararyamye Kevin ni urya se cyangwa urya ibiryo nyine Kevin yararyamye bamwe ko imirimo ari njye uyikora urangije kuyikora kuko utariye nirangije mu kanya naje tuganira ibiki se ngiye nganira ibiki nawe ese uri papa wanjye kundi papa wese bivuze ko ntumwanya no kuganira nawe papa nawe rero wagira kuvuga nabi kuri papa wanjye ubwo kuba twaganira hari ikibazo bitwaye ngaho mbwira urashaka ko tuganira iki ese ubu twabura ikibazo nyine kivuge so ushaka ko tuganira mbwira icyo ushaka ko tuganira kandi ntumbwire ubusa nose ndiko nabindi nshaka twaganira kumva aho nyine tugana ngereka nkubwira nkubaza akantu wumva ushaka ko nkubaza Daddy biteze ni byiza meze sawa ko mwaganire cyane bandi kumva ibintu ari kumbeshya gusa ngo yanze kurya ngo ukora gutari uhari Jesus ngeze mubuza kurya Dad biramureba nashaka yare cyangwa no sindi hari wigeze mubuza kurya ahubwo Dad as your daughter always ndabisko ni njyewe uba ufite ubuzima ni njyewe ugaragara neza ni njyewe iterambere ryanyu ni njyewe mwanjye guess what today Dad okay amagambo ubundi ntabwo bari sawa bisanga nkwereka ibikorwa ukuntu nabipanze first of all hano ni igishoro uko tuzagenda twinjiza inyungu wenda ntanagusobanura ikizavamo igishoro ibyo depanse zizakenerwamo inyungu Dad uyu mushinga ndashaka ko uretse murebe neza ibi ni wabyize neza yes wow nese ibi gutya ino nyungu wayibonye mu gihe kingana gute ko izaboneka mu gihe kingana gute okay gutya ni ku munsi wenda nayifashe nk'uyu munsi ya bimande igafatwa wenda nk'ukwezi mu kwezi kumwe gusa cyane umuntu akaba yungutse amafaranga ari imwe ubwo niziba ari 5 gutya izo modoka zose kuri kuzireba nabipanze amakuru ndafite ahagije icyo nkeneye n'igishoro mukanshorera nkashinga business yanjye ubundi mukareba ngo Dad oya ureka nkubwire n'umwana muri gardienne aba yafite amafaranga ahita ashoramo hano kuko ni ibintu bigaragara yes of course that's why I love you abandi ngo bari koza ibyombo ngo rero abandi reba abandi bantu bakora imishinga ntabwo yabasha kubisoma ntabwo yabasha kumenya ngo nibikirira kuri lata nyine njipu umushinga wanjye nyine uri mu maso twagiye ushyiraho n'intuza na kilometero of course
haba none hari niyo nafashe iya wenda yarakoreye yaragize ibirometero atari kuvuga ngo nshyashya hano ura tutari ngo ni amafaranga ni make ndayaguha c'est vrai ntabwo nabona umushinga nk'uyu ngo mbure kusubiza inyuma ngo nsubize inyuma kandi ari umwana wanjye ibyo bishoboka I love you so much and I'm proud of you. Oh my god. Uretse ndebe nawe mfite kuri nuza kuri phone ndebe ko nawe ngoye mu matsi. Jesus, right now? Yeah. Oh my god. Undi usko banyita Kevin. Yes, ndari kwise. Daddy. Ndari kwise. Oh my god. Sikura nimero yawe. Daddy, shit nimero zanjye zose urazibuka. Cyane, shyira mu marushaka. Shyira mu. Oh my god, Daddy, thank you so much. Oh my god. Umuri undi mushinga nk'uyu nguyu. Uri parallel n'uyu nguyu, ngiye nkwereka ibyo nikorera. Maze nge nawe duhangane muri business. Sibyo? Okay, it's okay. It's very nice. Wewe shyira mu. Okay. Oh my god, Daddy. I love you so much. Akamubwira bura hari igihe yicara akavuga ngo ariko ubundi ninde wakurikije impano yanjye ni wowe. Njyewe. Frema. Sure. Daddy, thank you so much. Akusundi simbi ubundi wagiye mu ishuri gukora iki kuntu ubundi ubwenge urabuzi wajyaga kugira gute Erika Daddy nanone ntago bambereza nako create connection nako create connection tout simplement nanubwo shaka kumcyangombwa ntabizi c'est diplôme. Thank you so much. Nuse kare gupfuna rapfuna Dad, wase kwica mood yanjye ukamireza amafaranga ngajya kwinjiga ngo no nta kibazo ngiye nabisoje direct reba kuri muza yawe nta kibazo ngiye mfite. Dad, I love you so much. I love you so much. I love you so much. Gusa wibuka ko nkora ko ngako nanjye nakubwiye. Dad, nta kibazo. Yes. ariko ubundi warambyaye. What? Ngende umwana wawe warambyaye.